Ni bamwe mu baturage basaga 284 bibumbiye mu kibina cyo kubitsa no kugurizanya bo mu murenge wa Musanze mu kagari ka Cyabagarura ho mu karere ka Musanze. Bamwe muri aba baturage hagati ya 9:45 zishyira 10 nibwo bari bageze ku biro by'akarere ka Musanze baje kubaza ubuyobozi ngo bo bafashe gushakisha uwo ari umuyobozi wabo watorokanya amafaranga yabo agera kuri 17 million. Yewe twagiye kumva bibaye mu gitondo uwo mugore wo mugaba hamagara sekretari ati mugabo namubuze. Ubwo sekretari agezeyo ubwo birangije ubwo aramubwira ati yaba ati ntiyaraye mu rugo ubwo umugore aramubwira ati reka dutegereze ati wenda aragira ati arataha ubwo nibwo tujyategereje umugabo turugumya kumubura baramushaka baramubura acikanye rero ubwo abanyamuryango ducika intege na nubu nico cyatugejeje aha kitugejeje aha kugira namwe ngo mudukorere ubuvugizi ukuntu bose namwe twagira amafaranga yacu tukare kutuyabona ngo mudufite aganinda n'umubabaro ni ukuvuga ngo amafaranga y'umugore ni amafaranga ahenze cyane. Imyaka 7 ngo ni iki kibina cyo kubitsa no kugurizanya cyari kimaze aho buri cyumweru abakigize batangaga amafaranga uko bifite maze mu mpera z'umwaka bakagabana ayo mafaranga. Gusa ngo mu byumweru 2 bishize batunguwe no kubona Twizera Imana Inosa wari umubitsi wabo ndetse akaba n'umuyobozi w'iki kibina yatorokanya amafaranga bari bamaze kugezamo ngo ni ibintu kugeza ubu biri gutuma bamwe mu bagore birukanwa n'abagabo babo. Iyo mfite abana babiri uyu mwana mpetse ubu rwose ni ukurara hanze n'uwo nguwo w'incuke ubu ni ukurara hanze kubera ku bw'ayo mafaranga. Umugabo se yarakwirukanye koko? Yaranyirukanye kubera yuko twakotezaga 500,000 bya buri cumweru. Ubwo rero ni njye yoherezaga ku mukoti gukoteza ubwo rero arambwira ati ayo mafaranga tutari ntari nayabona atugomba kugira ute ugomba kuba ugiye iwanyu ukazana iki ukazana ayo mafaranga na leta y'u Rwanda mudukorere ubuvugizi amafaranga yacu 17 million babe bazigaruza tuzibone. Nubwo aba baturage baje ku biro by'akarere ka Musanze kugira ngo kabafashe gushakisha uyu watorokanya amafaranga yabo twagerageje kuvugisha ubuyobozi bw'akarere ka Musanze ntibyadukundira. Gusa ku murongo wa telefone twavugishije Mukampunga Domina etasivire w'umurenge wa Musanze maze atubwira ko kugeza ubu uwo mugabo watorokanya amafaranga ngo yahungiye mu gihugu cya Tanzania icyo bari gukora ni ukugerageza gukorana n'inzego kugira ngo uwo mugabo abashe kuba yaboneka atange byibuze amafaranga make yemera kwishyura. Aho bigeze bakigiyemo mbere bikiba nyuma yaho umugabo aza kuvugana na executive w'akagari ari muri Tanzania ariko agaragaza ko afite konti iriho amafaranga 10 million kuri konti bloquée izindi zari kwemera ni 5 million. Icyo twa turi gusaba nk'ubuyobozi no kumukangurira kugaruka kugira ngo ayafite nibura tuyageze ku baturage nibura ayo ngayo ari kwemera. Muri rusange Twizera Imana Inosa wayoboraga iki kibina ari nawe bivuga ko yatorokanya amafaranga 17 million we yemera ko yajyanye 15 million gusa ngo kuri konti liboroka afite hagaragara ko hariho 10 million ari naho inzego z'ubuyobozi ngo ziri guhera zikorana kugira ngo byibuze uyu mugabo azaboneke yishyura aba baturage ayafite mu gihe ayandi yaba akiri kuyashaka. Umuhoza Honore, Flash TV, mu karere ka Musanze mu majyaruguru y'u Rwanda.